Murakaza neza muri The Josh Challenge y'uno munsi mwe busanya murekane mujye ukunda gucikanwa nayo kuri Kesito wagenshira kuri B Media TV then ugakora subscribe. Challenge y'uno munsi ni iyi. Hamwe na Best Education kwiga muri Canada, US, Poland, Itali n'ahandi byorohejwe. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0783 63 652 cyangwa ukadusanga aho dukorera Remera Gisment mu nyubako Florida etage ya kabiri umuryango wa kabiri. Best Education, quality, opportunity. Iyo niyo company yonyine mu byukuri ushobora kwegera niba ushaka kujya kwiga mu bihugu bigiye bitandukanye nka China, US, ibigufasha mu somo tugane rero hano ku Gisment. Best Education igufashe. Challenge y'uno munsi nanone ni iyihe? Ideni igukura mu bagabo ukandavura, amahira wanyuraga ukayahindura, ugahora n'igitoto ku mutima, ikwambura ishamba mu bandi, ikaguteza guhora usuzuguwe, irange kure. Umuhanzi uzwi ku izina rya Bruce Melody mu by'ukuri nk'uko mumaze iminsi mubyiyumvira yakoze amateka agura imodoka ebyiri zihenze, iyindi ayikubita umugore we ariyo bita Vewit. Ariko mu by'ukuri tujye twemera uyu mubiri akoze amateka pe, ndabesha Riderman aya si amateka. Bruce Melody abantu bamwe bakavuga mu by'ukuri ngo amafaranga wafashe ukagura miliya Vewit mu by'ukuri warayangije ngo wakabaye warakoze ubukwe wowe n'umugore wawe. Hakose nkanye nka kwibariza Bruce Melody ibintu by'ubukwe koko ntiwigeze ubikora? Sinigeze mbikora. Ubu se ukabona nta kibazo ufite? Naribi sinakoze ubukwe. None se ni ukunanirana? Ntabwo nananiranye. Oya, nta nubwo ninaniwe. Oya, wibeshya, warananiwe. Sinjye winaniwe na warabizi. Ariko urabeshya nde, nkuye ikimenyetso se? Nta kimenyetso nkeneye. None se mu by'ukuri Bruce Melody abavuga ko mu by'ukuri mutaberanye n'umugore wawe ni iki wababwira? Turaberanye kandi cyane, turakwiranye kuko duhwanye. Ubu se abahanzi bagenzi wawe muri make ubona bazakira bate ibintu byo kuba waraguriye umugore wawe Vewit ihenze kuri kano kageni? Bazatubona badusekere, gusa siko babyifuza. None si ibyo bintu koko barabikora? Bazatwanga ntacyo dupfa. Tom Cruise nkawe nk'umuntu wakize mbere y'abandi bahanzi, mu by'ukuri tubwize ukuri, wigeze uhura n'iki kibazo cy'abahanzi bashobora kukwanga se cyangwa bagatesha agaciro ibyiza wagezeho? Ese umuntu kweri yakuvuga gutyo? Bigeze aho ngaho noneho byiyongereyeho kuba uwo muhanzi ashobora kuba yarafashije bamwe mu bahanzi? Ubu Bruce Melody niyo yafashije uwo bita Junot Kizigenza? Ubu se tuvuge ko mu by'ukuri Junot Kizigenza ashobora kuvuga nabi Bruce Melody? Tom Cruise? Ese ubwo ikibazo waba bafite ni ikihe? Njye rwose reka nkubwize ukuri Bruce Melody, sinakwanga pe kubera ko umugore wawe afite imodoka ihenze. Uzankunde nanjye ngukunde. Gusa igitangaje ni ukuntu mu by'ukuri urukundo rwa Bruce Melody n'umugore utari rumeze neza, none ubu ngubu rukaba rugeze kuri level yo hejuru. Ama G The Black, harya urukundo rwa Bruce Melody n'umugore rwari rumeze rute? Byari nk'ubuki bwivanze n'amata. Wowe se Ama G uvuga utyo mu by'ukuri ni iki cyatumye utagurira umugore wawe imodoka? Wenda twabuze urukundo rutagira umupaka, nari gukora ibiraka tukaka. None se Ama G kuko ari firigo ukaba worora inkoko ukaba unacuruza n'amafi, mu by'ukuri wakuyemo make ukagurira umugore wawe imodoka? Byari byo nyamara umwe muri twe arahomba. Si nk'uyu nk'uyu bita King James ngo afite ibyo akora, harya ukora iki King James? Imirimo yose ndakora, ubu nsigaye nitwa tutaravu. Vuga ibyo ukora uve mu magambo. Ndakanika ndogosha na moti yo nyibonye ndaroba, n'igishinwa ndakigisha kandi urabizi sinigeze ngerayo. Yewe, igishinwa cyo kireka icyo wigishije Riderman twarakibonye. Jingi nyanga ungu jingi we. King James umugore wawe ari kukumva aka kanya, mubwire impamvu mu by'ukuri ibyo byose ubikora ukaba nta kintu na kimwe wari wamugurira. Urabyumva rero suku kwimakeya, ahubwo ni ubuzima. Ndashaka mbanza nshake ifaranga, ntaza duha keya waburaye, dushake kigozi z'abana tuve mu bukode, mugurire wagisi ujye utsapa nk'abandi. None se shaka King James ibyo bintu ukora bitanavamo na moto, amaherezo yabyo ni ayahe?
Sinza chiki nege Igi hini riho Nzakomeza nkore Wende shoni jewe Riderman, King James ukore ibintu mu byukuri n'ibigira umusaruro wamugiriye inama. Komeza ukore, ukore na unege Imana izahindura ibikorwa bya guherwe Nugureba huruka bono utazahasohoka Zirikana ko kumana na kidashoboka. Fireman, kweli ibintu King James akora bikaba nta musaruro uvamo, ubona kweli atari mu bigeragezo? Kola ibigeragezo, burya bigendana n'ibisubizo, kuko iyo bitabuhoraho abafana banjye bari gukuraho. Ariko Fireman wagiye ureka kweli, kwa ahubwo abafana banyu bavuga ko mwangije hip hop. Namwe se babaraperi mu by'ukuri murumva namwe muzagwira abagore banyu V-Witting ibyo Bruce Melody yakoze cyangwa uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena. Nizera yuko hari igihe kizagera mugishukaza amahirwe akadusekera zizabarenga babona uwo bizingegera rigukora amateka hano hose arenze ukwemera. Niko Safi Madiba, wewe byagenze bite mu by'ukuri ko watanze Bruce Melody mu muziki ukaba nkabana na moto yawe nzi ibyiza biri imbere ntagucika intege. Niko Jesse, nkawe nk'umuntu w'umuraperi tuzi mu by'ukuri byagenze bite? Nta nakasuzuki muziki waranze tubimenye. Harabaye ntihakabe, turacyareba imbere, turacyafite kime intege zakavukire, turacyari bimene mu muziki mubimenye, turacyahari tudahari nibyo hari bibi. Oya, ntago muhari pekereka niba hari ingeso mbi murimo. Benshi bacitse kime bahindura imyitwarire, dayimoni zamubana injyana ihindura ibara, amabara n'amadega tumeze nk'abarushanwa hasi hejuru, abafana tubatera amadamagana n'amagana babyara imbyaro tabara. Queen Cha, ntako ntiwamenyera amakuru yaba baraperira. Benshi barihebye, barahangayitse, bakora bigunze. Yala, ikibazo bigana n'ubwo banabyemera. Niko Mico the best mu by'ukuri. Bivugwa ko wigeze no gufasha wowe Bruce Melody, kuko hari aho yigeze kugushimira. Mico the best, warakoze, kunjyana muri super level, mame. Wowe ko washatse ejo bundi mu by'ukuri waguriye umugore wawe ka Velvet. Oya, simvuze ngo harare cyangwa ngo hararuke, ariko nawe vugisha ukuri mu by'ukuri. Ubu ngubu umugore wawe ntafite agahinda. Ubu nababaye kubona yarabonye umugore wa Bruce Melody afite V-Wit, wowe ukaba nta kintu wari wamuha? Ndabize amarira aratemba ku maso. Aha, nzaba ndeba. Niko Safi, wowe ni icyo upfa n'umukunzi wawe, ku buryo ntacyo wamugurira? Abizi, ntacyo dupfa. None se wamuguriye V-Wit? Sinabishobora, sinabishobora. Naba nawe uravugisha ukuri. Knowless Butera, Kirema wowe yakuguriye ubuhe bwoko bw'imodoka? Sinakubwira icyo ntazi, oya sinabishobora. Amaso yawe aguha igisubizo, oya sinabishobora. Ni The Josh Challenge. Hamwe na Best Education, kwiga muri Canada, US, Poland, Italy n'ahandi byorohejwe. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0783 60 65 2 cyangwa ukadusanga aho dukorera i Remera Gisement mu nyubako Florida, etaje ya kabiri, umuryango wa kabiri. Best Education, Quality, Opportunity.